Ese wigeze wibaza uburyo telefone cyangwa se smartphone zikorwa? Ndagusuhuje cyane uyu munsi aha ngaha wisanze no kuri Skillnet Rwanda, ishuri ry'Abanyarwanda. Uyu munsi tugiye kureba uburyo ki iPhone ikorwa, gutangirira ku buryo bayivumbuye kugeza ku buryo telefone igize gute ikozwe yose irangiye. Kumara nanjye kuri iyi video rero twinjirane mu ruganda. Yes, ubundi ku duce dutoya telefone ubundi itangira ku mabuye, bakura mu mabuye y'agaciro bagakora uduce dutoya kamwe kamwe kwako paka bagiye bagera gute bagera ku ikoranabuhanga ryose rigize telefone. Ugasanga rero bafata step by step cyangwa se intambwe zose z'uburyo ki telefone ikorwa. Tugiye kwinjirana mu ruganda dutangira uburyo igitekerezo cyaje. Urabona ko abantu batangiye bari kwiga kuyishushanya, kuyitekereza bavuga ati se izaba iteye ite, bakora design y'abahanga b'aba engineer nibo bayizeho, batangira gukora ibintu by'ibishushanyo bibaza ko imbere azameze gute, izaba ifominze gute, izaba iteye ite, mbese telefone izaba ifite inkana imeze gute. Hanyuma bakagerageza uburyo izaba ingana, uburyo imbere zimeze, batekereza n'uburyo battery izaba imeze ndetse na kamera zabo uburyo zizaba zimeze. Ubwo rero reka tukinjize mu ruganda tukwereka uburyo itangira gukorwa nyuma yo gukora design, kuko batekereje se ubundi umuriro uzaba ukorayo ubundi uzaba umara igihe kingana iki. Ibi byose ni ibikoresho bakoresheje bari gutestinga bari kugira ngo batangire gukora iyo telefone, kuko urabona aha ngaha noneho dutangiye gukora icyo bita microchips cyangwa se turiya duce dutoya tuba dutuma telefone ikora, tuba twita microchip. Aha ngaha urabona ni mu ruganda, kandi ikindi kintu bakoresha ibyo bita AI, icyo bita processor cyangwa se ubwonko bwa telefone. Ni kano kantu kubona kanditsemo AI. Yes, aka kantu rero kuri akaba gateye aha ngaha uri kubona aho bakorera ama chips cyangwa turiya duce dutoya abari mu cyumba gisukuye kugira ngo imikungugu ndetse n'ibindi bintu byose bitaza kuyijyamo. Hanyuma nyuma yaho rero iyo bamaze gukora utwo tuntu duto cyane twinshi cyane baduhuriza ahantu hamwe ku kintu bita motherboard, bagakoresha utwo bita fingerprint. Ibintu byose rero reka duhita tuva kuri motherboard cyangwa se ku duchips twihute tugende turebe uburyo kise screen zayo bazikora gute, screen zayo bazigenza gute. Rero screen nazo ukuntu babikora, phone nyinshi cyangwa se iPhone nyinshi zerekana urumuri rwinshi kandi rusa neza iyo zimaze gukora, ariko ibyo byose buri kimwe cyose bagikora mu buryo butandukanye. Niba ari urumuri rw'umweru, urumuri rw'umutuku, urumuri rw'umuhondo, buri kimwe cyose bagiproducing kwako. Hanyuma bakaza gutestinga bakareba ese utu duce bagiye gukoresha cyangwa se aka gace bagakoresha batestinga urumuri rusa gutya nk'uru nguru muri kureba, mbo bakongera bagatestinga n'urumuri rusa gutya, ku buryo buri rumuri rwose barukora ukwarwo, ndetse bakongera bagatestinga n'uru nguru rusa gutya nk'uko mubibonye rero. Hanyuma bakaza bakongera bagakora ibindi bice byose by'ingenzi bijyana n'iyo screen, urugero nka birahuri ubona, ariko screen imbere yo kuyikora baranza bakakora amabara. Hanyuma bagakomeza bagahita bakora icyo bita kamera modules cyangwa se models za kamera zose. Bamara gukora izo kamera bagakora amabatiri ndetse bagakora n'icyo bita circuit board, yes siriko cyangwa se aho bibera. Hanyuma buri gace kose kaba gatandukanye kandi kagomba kuba kari kuri standard cyangwa se kujuje ubuziranenge mbere yuko baza kubihuriza hamwe cyangwa se mbere yuko kubihuza bihamwe byose bikora. Noneho bagahita bakora icyo bita motherboard, ni cya gice cyose ibintu byose bikonegitiyeho cyangwa se kibihuza. Ni cya gice ubona bita igitanda mu Kinyarwanda, twebwe iwacu mu cyaro twakitaga igitanda cya telefone cyangwa igitanda cya radio. Hanyuma ibi byose iyo bamaze kubikora na circuit board imaze gukorwa, amarobo niyo yatangira kugira gute kubitunganya nk'uko muri kubireba imbere yanyu. Ubwo rero iyo birangiye batangira gushyiramo ibikoresho byose bigiye bikeneye, bakagenda babyatacinga amachips, bakakiraho amabatiri, amapower ndetse na touch zose bikontrola byose, ukabona kuri kubona bari kugenda babishyiraho paka uburyo ki motherboard cyangwa se cya gitanda cyawe byose babifasheho biba biryamyeho cyose kiza kikabihuza agace kukandika iPhone, bagatangira kugahuza. Noneho nyuma yaho bagahita bakora icyo bita final assembly. Icyo twita final assembly ni ukuyihuza burundu telefone yose ikabirahuye, bakayiterateranya ku buryo uhita ubona iki telefone yaba ari nzima. Noneho ibi ngibi bwa nyuma mu ruganda rero ibice byose bagenda babihuriza hamwe. Niba ari kamera bakayizana nk'uko uri kubireba hano, aya marobo cyangwa se n'abandi bakozi baba barimo bagenda bifatanya nyine, buri gice cyose kikajya ukwacyo, kamera za batiri ndetse na za screen byose bakabihuriza kuri motherboard. None bamwe urabona ka gatabo bakoresheje bashushanya design cyangwa se bakora igishushanyo cyayo, nabo bakarebera ko bati buri kimwe cyose kigomba kujya ku murongo cyagenewe kujyamo, nta kwibeshya kubayeho. Hanyuma iyo bamaze gukora ibi byose rero bahita bakora icyo bita kwestaramo software, kuko ubundi telefone idafite software ntabwo yakora. Zo uzabona ziri Android, ariko iPhone yo ikoresha icyo bita iOS cyangwa se operating system yayo ya
ya nuza ya Apple, mujya mubibona rwa ruganda bita Apple, ujya ubona se ukoresha iPhone ukoresha iki. Ubwo rero niba ari iPhone ntabwo ikoresha Android. Noneho izi software rero zituma ubundi software bashyiramo nizo zituma telefone ikora, na software nk'uko nari mbikubwiye ntabwo telefone yakora. Rero nyuma yo kuyihuza baratangira bagatestinga ko se ibi bintu byose ubundi biri gukunde cyangwa se biri bubeho. Hanyuma bamara gutestinga rero byose byamara gukunda bakagira gute, bakaba ari bwo bavuga ati telefone nakoze izi test. Rero bagatestinga kamera, bagatestinga screen gutacingaho birakora nk'uko twabigeneye, ese birakunda, battery se ikora gute, imara umuriro igihe kingana iki. Hanyuma iPhone yonyine nizo bacisha muri izo test zose mbere yuko bagira gute, mbere yuko bayipakira. Hanyuma hagati bakurikizaho kuyipakira mu makarito, kuko urumva telefone iba yarangiye, iba yatunganye, bamara kuyipakira mu makarito rero kandi bakabirangiza neza bahasukuye, ahantu hose bisukuye bisa neza. Hanyuma ayo mabogisi bayishyizemo kuko bayishyira nyine mu bikarito, hanyuma n'ibindi bice byose by'ingenzi byayikenera, ama accessoire yose, amabatiri yandi wenda se nabyo barabikora bakazabishyira ukwabyo. Mbo utundi duce twose twa telefone nk'ama ekuteri ujye ubigura, murabizi namwe iyo muguze telefone nshyashya hari ibindi bintu bijya bigira gute, bijya bizana nayo. Ugiye rero ikintu bakoresha kugira ngo umusaruro wayo uboneke ari mwinshi, bakoresha icyo bita AI. Urabona abantu ntago wakoresha abantu gusa ngo uzagere ku musaruro ushaka, ahubwo bakoresha AI kuko zo zikora automatically cyane zigakora zitari buruhe, nizo bakunda gukoresha. Rero ubu ngubu nakwerekaga niko iPhone bayikora, tuvuye ku duce dutoya uburyo bayidesigninze. Niba ushaka rero kwiga ikoranabuhanga ukaba ushaka kumenya technology, gumana natwe nta kindi kintu nkubwira ni uko wakanda iki, kanda subscribe ahangaha kuri iyi channel bita Skillnet Rwanda, ubundi uzongera ubone n'ibindi byiza. Ciao ndabakunda cyane, bye bye.